minsi ishize twaganiriye gusenga, ariko byabaye ngombwa noneho ko twiga ku gusenga Imana tukamenya ko akamaro kabyo, tukumva icyo byatumarira. Ese ashimwe cyane. Amen. Muri uyu munsi numva nezerewe, sinzi Imana yampaye umunezero. Asante. Haleluya. Amen. Mwinshi cyane. Byose bidipanda ku mwuka w'Imana uko bimeze. Hari ubwo umuntu abyuka yumva hari ibimurakaje, uzajya ubanza wibaze ibikurakaje ni ibihe. Nuko ushaka impinduka nziza, nuko ushaka guca akajagari mu mutima wawe ariwo rusengero rw'Imana, nk'uko Yesu yubitse y'ameza. Buriya ntitukicira urubanza ngo warakaye, menya ibyo urakarira. Noneho nunanezerwa umenye ibyo unezererwa. Ushaka kwibaza se mama pasiteri, ubwo wenda hari isengesho ryashubijwe. Haleluya. Amen. Shobora kuba nezerewe nka Paul na Sila banezererwaga muri gereza. Haleluya. Amen. Kuko umunezero w'Imana ni sa condition. Yego. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Katuganire yegereje umukozi w'Imana Pasiteri Minega. Imana iguha umugisha. Uturutse kure wabitekereje, Imana iguha umugisha mwinshi. Haleluya. Amen. Kubw'iyo mpamvu ngeno usengere n'ijambo ry'Imana, ariko ntabwo ari kuri Pastor Minega, hari ukuntu numvishije ko tugomba gusengera ijambo. Karibu. Kamwimko. Yimko. Sashimwe. Ngo nanjye ngize ako kanya, ariko sindi burenza aho kwa Imana. Urakwiriye mu isi no mu ijuru wera wa Isirayeli. Data wa twese uri mu ijuru, waravuze ngo dusaba tujye dusaba ubwami bwawe ko buba muri twe, ndetse ibyo ushaka bigakorerwa mu bugingo bwawe, kugira ngo izina ryawe rikunde ryubahwe. Rero mwami, uyu mwanya mwiza w'ijambo ryawe, iryaremye isi n'ijuru n'ibiyirimo byose, natwe ubwacu turakwakiriye gitare cy'amahanga, kwakiriye ijambo kugira ngo umuja wawe uhagaze imbere y'ubwoko bwawe bungana butya akubere mikoro, wivugire n'imitima yacu irahi yakira. Urakoze Kristo, cyubahiro n'icyaha none n'ibihe byose. Amen. Amen. Haleluya. Katuganire ku gusenga, nta bintu bidasanzwe ndi buvuga. Nayo mpamvu buri ijambo ry'Imana risaba tere rijyaho y'ubutaka bwiza, na Mwuka Wera akarushaho kugusobanurira. Buri ijambo ry'Imana riratangaje cyane. Abantu biga ijambo, umwe agafata kimwe, undi agafata ikindi, undi agafata ikindi, undi agafata iyindi pwe. Uje kubabaza nyuma ngo icyagufashije mu ijambo, wasanga umuntu yatwaye iki n'undi iki. Haleluya. Amen. Kubera ko Imana ijambo ryayo ridufasha bigendanye naho dukwiye gufashwa. Haleluya. Kuko ngo ni inkota ya mugi abiri, ibaga igahinguranya ikagera mu misokoro. Iyo bavuga inkota ibaga, kuko nabazwe nkamenya ababagwa, nta gaciro kubagwa. Ukuntu k'umuganga abaga akagenda agahanduramo ikibazo, yarangiza akakijugunya, yarangiza agateranya, hanyuma ahari harwaye hakongera hakagera gute, akabaha abazima. Noneho wumva ijambo ry'Imana ikintu rikora mu buzima bwacu. Haleluya. Turavuga ku gusenga. Gusenga rero ni iki? Nta kindi, ni ukuvugana n'Imana. Ni ukuvugana n'Imana, nta bindi birenze ibyo ngibyo. Ni ukuvuga wowe ubwira Imana, n'Imana nayo ikagera gute, ikakubwira. Iyo ari ukuvugana n'Imana, iyo ari ukugirana ibihe n'Imana, ukaganira n'Imana, uvugana n'Imana, n'Imana nayo ikaganira nawe. Hari ukuntu rero abarokore b'umwuka ba Pentekote tuvuga mu ndimi, tuzi yuko Imana ituvugisha mu mayerekwa, mu ijwi, mu buhanuzi, pre entre. Ku buryo uragenda ukavuga, kera nibuka twajyaga dusenga, twarangiza ukaryama expectinga guhita wereka uwo mwanya, cyangwa guhita wumva ijwi, cyangwa umuhanuzi hagati aho guhita ahanura. Yego. Ariko Imana, kimwe cy'Imana yamishuriye pati yo gusenga Imana harimo no gusoma ijambo ry'Imana. Haleluya. Nidufata gusoma ijambo ry'Imana bigatandukana no gusenga Imana, bizaba bitandukanye.
kubera yuko umuntu udasoma ijambo ry'Imana kandi ngo asengere mu ijambo ry'Imana arasenga amaherezo akavangira cyane. yego. Nibyo. Satani ntabura aho yinjirira kubera yuko urimo urabwira Imana ariko ntabwo yemereye ko Imana ikubwira. N'ibyo usenga ntabwo bishingiye ku ijambo ry'Imana kuko ryagwiriye kandi ari ryinshi mu buzima bwawe. Amen. So nidusiparinga umwanya wo gusenga tuzajye dushyiramo n'umwanya w'ijambo. Ijambo ni ugusenga, ntuzigere usepara ijambo no gusenga Imana. Haleluya. Amen. Ni la même chose. Ko gusenga Imana ni ukuganira n'Imana. Ubuhanuzi bwonyine butavangiye wakwizera asampurusa ni ijambo ry'Imana. Ubundi buhanuzi Bibiliya iratubwira ngo tubwumve tubwakire ndetse twe kuburwanya, ariko tugira igihe tujya kubipima ku munzani witwa iki? Ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo n'ubuhanuzi butapimwe mu ijambo nabwo bafite ikibazo. Ntuzagende ngo umuntu aguhanurire ngo nuko yarondoye amateka yawe kuva wonka kugeza uwo munsi ngo ubifate ngo nibyo. Abantu bafite imyuka irondora itayiva ku Mana. Haleluya. Amen. Ahubwo tega amatwi, uyu muntu arampanuriye, biragendana n'ijambo ry'Imana. Ariko none ijambo ry'Imana ryo nibwo buhanuzi bwuzuye, niko kuvugana n'Imana bidagabanyije. Iyo rero tuvuze ngo gusenga ni iki definition, no kuvugana n'Imana. Imana yaduhaye opportunity, amahirwe akomeye cyane yitwa ijambo ryayo. Rirandikwa, rirabikwa kugira ngo abiki gihe natwe rizadufashe tuzajye tuvugana nayo. Haleluya. Nk'ubuhanuzi butagize gute butavangiye tuzajye tuyibwira. Noneho rero nuko ni communication n'Imana. Muri communication n'Imana harimo gusenga Imana uvuga n'umunwa wawe cyangwa n'umutima wawe. Mwari muzi ko gusenga n'umutima ucecetse nabwo usenga Imana, kuko Imana si umuntu, Imana ireba no mu mutima. Haleluya. Amen. Njyewe ngira ingendo nkumva umwuka w'Imana arambwiye ngo koresha iyo opportunity usenge. Wenda uri muri bisi, wenda uri hehe, wenda uri mu ndege, wenda uri ahantu, wenda uri mu birori, Mwuka Wera akakubwira ngo senga. Wasenga gute se? Wahaguruka ugatangira kuvuga mu ndimi umanitse amaboko ugira gutya? Ntabwo bishoboka. Uratangira ugasenga kandi utavuze, kandi ugasenga kandi icyo ukeneye gusenga kandi ukagisengera kandi uri kumwe n'abandi bantu kandi ugasoza ishengesho ryawe. Haleluya. Amen. Ntitukibaze ngo gusenga ni kwa gusenga honyine kuvuga, no gusenga utavuga nabwo urasenga mwene data. Haleluya. Provided ko Umwuka Wera yakuyoboye ngo usenge cyangwa umutima urimo kubwira ngo senga. Gusenga Imana tuyisenga gute? Mbere na mbere tugomba kwinjira mu nzu y'Imana no gushimira. Niko umwanditsi wa Zaburi 100 murongo wa 4 n'uwa 5 hagira umusomyi mwiza dusomere. Wenda mu gihe bashaka icyo cyanditswe, impamvu muze gushima ni iyi. Muzarebe n'abantu batega perezida bakajya kumubwira, nyakubahwa perezida, rwose turagukunda kandi turagushimira, watuyoboye neza, waduhaye inka, waduhaye imidugudu, hanyuma na mituelle de santé. Ariko hari umuyobozi, nta muntu uza ngo avuge ngo hari umuyobozi runaka. Nyakubahwa perezida, nyakubahwa rero uri umuntu mwiza wadukemuriye ibibazo byinshi. Ni ukuvuga ngo Imana itura mu mashimwe y'abana bayo. Amen. Honyine. Naho ngaho Yesu ashimwe cyane. Amen. Utashimiye Uwiteka ko ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose, ngo wibuke ibyo yagukoreye iminsi yose. Amen. Biragoye gusaba iby'uwo munsi. Amen. Yesu ashimwe cyane. Niyo utangiye gusaba, usabira mu maganya, ugasabira mu mutima uremereye, ugasabira muri ka gahinda ka bya bibazo byinshi ufite, ariko utaratamurura umutima wawe ngo wumve ko niyo Mana isenga ifite n'ubushobozi bwinshi, wishimira ikiri cyo, wishimira ibyo yagukoreye, nanone amenye neza ko ifite izo mbaraga, iyakoze ibyashize iri bikora n'ibyo uri buyibwire uwo munsi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane.
wahabonye dusomere umusomyi mwiza 4:5 aravuze ngo mwinjire mu marembo naho yego mwinjire mu marembo yo gushima no mu bikari bye muhimbaza mumushime musingize izina rye kuko Uwiteka ari mwiza imbabazi ze zihoraho iteka ryose umurava we uhoraho iteka ryose amen. Haleluya. Mwinjire mu marembo ye hariya hanze muhimbaza izina ry'Uwiteka. Murinde mwinjira indani mwegera yahera hahera mushima izina ry'Imana. Kubera ko Imana ari nziza n'imbabazi zayo zihoraho ibihe byose. Imbabazi zibeshaho abakiranutsi zikabeshaho abanyabyaha, zikatugwishiriza imvura, zikaduha umuyaga duhumeka tutazi aho nahuye. Haleluya. Iyo tumenye imbabazi z'Imana nkuko Diane yabiririmbye ukuntu yabyibutse, iyo wazimenye Diane wibutse ko Imana yamureze ikamugeza uyu munsi, iyo yinjira yishima amenya ko uyu munsi nta kibazo na kimwe cyagera gute. Ariko iyo twinjiye imbere y'Imana tuganya amaganya, ahubwo tuba twuzuye amaganya, ahubwo n'imbaraga z'Imana ziratwibagira, ahubwo tukaganya gusa. Haleluya. Gusenga Imana bigomba kubaho guhimbaza Imana. Yesu ashimwe cyane. Nuzajya ujya gusenga Imana, uzajya ufata umwanya ubisaba Imana uti nk'umutima wo kukwibuka ibyo wakoze ngushimire kuko uri Imana. Haleluya. Ubwa kabiri ugomba no kuyisaba. Yesu ashimwe cyane. Uti kubera iki impamvu yisaba? Nuko hari ibyo wayisabye cyari ikaguha, n'uyu munsi hari ibyo ishinzwe kuguha, kandi hari n'ibyo izaguha iteka ryose. Reka nkubwire, uzajya ubwira Imana amaganya yawe, niko Yesu yavuze ngo abarushye n'abaremerewe bamwikoreze imitwaro, Yesu arabaruhura. Hari ukuntu abarokore bagize igihe bigisha abantu ngo ntukavuge ibibazo byawe, ngo uzajye uza wivugira ibindi. Ubundi se ngo Yesu arabizi, ndabizi ko abizi bivuge. Umwuka wera mu Cyongereza bamwita kansara and comforter. Reka nkubwire, ibikubabaje nawe utabona ibisubizo, iyo ubibwiye Mwuka wera byonyine ubona kuruhuka mu mutima. Haleluya. Amen. Vuga ibibazo byawe wibihisha Imana kuko irabizi. Numara kwishimira ikiri cyo, nurangiza uvuga uti Imana, yewe nushaka kuvuga nka Dawidi uti ndapfuye ndarangiye, atari wowe sinabaho, uvuga ibyawe byose, n'ibya nyogosenge, n'ibya nyoko wanyu, n'ibyabo muturanye, n'ibya byose n'iby'igihugu cyawe, n'iby'ubwoko bwawe, ubibwira Imana kuko Imana, haleluya, ngo ni comforter, niwe udukomeza. Haleluya. Mwuka wera ntabwo ari ahantu haguruke mu kirere ngo aze akora ibitangaza gusa, narangiza abarwayi bakire ibyaborotse, narangiza agenda. Haleluya. Ngo ni umujyanama kandi ni umufasha. Umujyanama kandi iki? Umufasha. Wa wundi wumva amaki amarangamutima yacu. Ni umujyanama akora iki? Yumva amarangamutima y'umuntu. Mwuka wera azi amarangamutima yacu. Mwuka wera azi intege nkeya zacu, wizimuhisha. Mubwira cya kintu cyakunaniye, mubwira uti Yesu ndagukunda, ariko iyi ngeso nayirangishe. Mwuka wera ndapfuye ntabara. Mwuka wera azi amarangamutima yacu. Mwuka wera azi kukomereka kwacu. Mwuka wera azi ibyatubabaje, azi ibisebe dufite, kuko ni umujyanama kandi ni umufasha. Hari abantu bazi Mwuka wera nkuza gukora ibitangaza hanyuma bikaba uwo munsi akaguruka, oya ari kumwe natwe ndetse aba muri twe. Haleluya. Mu gusenga tugomba kubwira Mwuka wera. Hari umuririmbyi wavuze ngo mbwira nde wumva utagira umugayo. Haleluya. Nta wundi wabwira. Hari ibintu utabwira so byagukomerekeje, hari ibyo utabwira nyoko kuko uzi ko nta kibazo yabibonera, hari n'ibyo utabwira uwo muvindimwe. Haleluya. Hari n'ibyo utabwira inshuti yawe, ariko bibwire Mwuka wera. Yesu ati musabe muzahawe. Gusaba ni ngombwa ku mukristo.
wikwiye mu burenganzira bw'imirikizi. Haleluya. Amen. Saba Mwuka Wera upfa kubusaba neza. Yesu ashimwe cyane. Urundi rwego rwo gusaba no kwinginga. Kwinginga ni urundi rwego. Kwinginga uretse kwingingira wowe ku giti cyawe uba wingingira n'abandi bose. Hari umuntu wajyaga ukunda kwingingira abandi yari Mose. Ubwoko yarayoboye. Yego. Mose yingingiraga Abisirayeli. Imana itureka bicuta. Imana ndakwingiza. Imana ndagusaba. Ubusaba abonye dukuramo. Ndabizi barakunaniye. Ndabizi ni ibigoryi. Bababarire yahoraga yinginga. Haleluya. Amen. Kwinginga ni tegeko rya buri mukristo wese ukuze mu gakiza. Parite yo gusenga yindi igomba kubamo kwiginga. Tugomba gusaba Imana tukayinginga. Haranditse ngo ibisarurwa ni byinshi ngo ariko abasaruzi ni bake. Musabe data yohereze abasaruzi. No gukizwa kw'abantu tugomba kubigira mu ruhare. Haleluya. Twinginga abantu bakizwe. Twinginga Imana umutwaro wivuga butumwa. Twinginge abafite imitima ikomeye nk'amabuye Imana ibabahore. Twingingire igihugu cyacu. Twingingire abavandimwe bacu. Twinginga Imana kugira ngo itabare. Haleluya. Iyo ni indi pati. Uri umukristo ntuhagarare mu cyuho ngo ufate umwanya wo kwinginga Imana uyitakambire kubw'isi ihari kuko ni we muntu w'Imana ni wowe ukorera Imana. Uwo mutwaro ugomba kuba mu mukristo wese usenga Imana. Haleluya. Njyewe nuko nguko nashoboye kubihishurirwa kuko nta teolojiya nyinshi irimo. Ni ukuvuga ngo tujye imbere y'Imana tuyishima, niturangiza tuyibwire ibitugoye, niturangiza twinginga Imana. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo navuga ibyo gusenga njyenyine n'abandi bose bazabivuga, ariko reka turebe rero abanzi bo gusenga. Abanzi bo gusenga babaho. Ndabababwira. Haleluya. Amen. Umwanzi wo gusenga wa mbere ni icyaha mu buzima. Kandi cyane cyane icyo Yesu yatinzeho ni icyaha cyo kutababarira. Mbere yuko ujya gutura ituro ryawe. Haleluya. Ubanza urishyire apari. Mbere yo kujya gusenga banza ugende wicyuranure nande na mwene so. Ibyaha ni byinshi ariko Yesu yisisitinze cyane ku cyaha cyo kutababarira. Kuko Yesu azi yuko ari cyo cyaha kitugonga cyane. Uyu munsi ushobora kubeshya kweje uko ngenda nkura ahubwo ariko hoya singiye kubeshya. Uyu munsi ushobora kuba nsambana ariko imbaraga z'Imana nkakomeza bikagenda. Ariko reka mbabwire bene data, Yesu azi ko icyaha cyo kutababarira gikomeye. Ndabeshya Oya. cyane cyane iyo umuntu yakugiriye nabi. None wumva wishinje ukumva uti njyewe nta ruhare mbifitemo, ariko uyu muntu yangiriye nabi, uyu muntu yangiriye nabi, uyu muntu yangiriye nabi. Reka mbabwire, Imana iradusaba gukura icyaha mu mutima wacu, especially icyo ufitanye na mugenzi wawe uwo ari we wese, ukabona kwegera intebe y'Imana. Amen. Kuko Imana ni urukundo, isaba urukundo. Tutagaragaraho urukundo mu mutima wacu, idusaba no gukunda abanzi bacu, kandi abanzi bacu nibo badukomeretsa. Hari nubwo abakunzi nabo badukomeretsa, ariko iyo umukunzi yagukomerekeje aba yabaye umwanzi. So hindrance, umwanzi wo gusenga no kutababarira. Umwanzi wo gusenga no kutababarira. Haleluya. Umwanzi wo gusenga ni icyaha gikozwe nkana icyo ari cyo cyose. Yesu yavuze particularly kuko utababarira, ariko ni icyaha gikozwe nkana. Ijambo ry'Imana ntabwo rigikunda. Haleluya. Ntabwo wajya imbere y'Imana warabaye metere mu gukora amabi ngo hanyuma wumve ko amasengesho nubona uriho ukabona rimwe na rimwe ibyo wifuza biraba. Ni za mbabazi z'Imana muri rusange zigera no ku bapagani. Izo zo zirahari. Umuntu uba mu cyaha akakibamo ari umukristo, ntugire ngo Imana izakwica, kuko Imana si nk'umuntu. Ndi umuntu njyewe nakwica, mbese numva wampa nk'ubushobozi nk'ubw'Imana, nkaba nera nk'Imana. Umuntu wese wakoze icyaha uwo munsi
utabihanirwa kandi by'intangarugero, ariko siko Imana imeze. Imbabazi zayo zihoraho iteka ryose, ariko bidasobanuye ko tugomba kubaho ubuzima bw'icyaha. Icyaha ni ikibazo kitubuza kwegera intebe y'Imana. Haleluya. Icya kabiri kigora umukristo uwo ari we wese ni ukudahozaho. Utiyokwe iroroshye, ntabwo yoroshye na gato. Nigoye. Gusenga off and on ni nko gucomeka rimwe wasenza ubundi ntiwasenza ubundi. Kuba umunebwe wo gusenga ni ikibazo gikomeye, kuko ugira imbaraga zo gusenga ubu ugasenga ukavuga uti ndiyemeje ngiye gusenga Imana. Ibintu by'Imana bigomba kugira intention, ni ukuvuga kubikora ubigambiriye, ntabwo ari pari hazari. Haleluya. Nkuko atari pari hazari ko naje hano gusenga, waje hano gusenga, no gusenga Imana ntabwo bikwiye kuba pari hazari. Fata igihe usenge kandi usenge iminsi yose. Nkuko byuka ukiborosa ugateka breakfast ukayinywa, warangiza ugakaraba, warangiza ukajya mu mirimo yawe, utayikorera hanze agahita ayikorera mu nzu. Nkuko iyo order ibaho ukagira order yo kuryama no kubyuka, no gusenga Imana bigomba gufata umwanya wabyo, kubera yuko iyo bidafashe umwanya wabyo rimwe uba uri mu mbaraga z'Imana, ubundi wavuye mu mbaraga z'Imana. Nta security na ntoyi ufite rwose. Ni ukuvuga ngo Satani aguhunga cya gihe uri musenga, wacogoraho gatoya ibitero n'amasasu akabikumishaho, nta security uba ufite. Yego. Haleluya. Inama nigira mbwira n'abana b'Imana bose, dusenge ubudasiba. Niko ijambo ry'Imana rigira gute rivuga mu Tesalonike ba kabiri. Ndabwiriza igihe gito ntabwo ndi gusoma ibyanditswe byose, ariko mwakisomera. Mu Tesalonike ba kabiri ibice 5 umurongo wa 16 kugeza ku 18, tugomba guhora dusenga ubudasiba dushima Imana yacu, kuko iyo habayemo gusiba hakabamo fuite, Satani araza akakuvangira ndetse birengejeho. Gusenga no gusenga iminsi yose, tugomba guhora turi kuri front line. Abisirayeli ngo abagendandeshaga intege nkeya bakajya kure y'inkingi y'igicu yabayoboraga mu rugendo, basigaraga inyuma, abanzi babo barabicaga. Niko kwa kundi rero usenga rimwe ukaburi mu mbaraga, ubundi bwaca ukabura zitaye, noneho ugasanga njyewe nivugeho kuko ninjye wiyizi. Iyo navuye mu bihe byiza byo kubana n'Imana kandi gusenga Imana kandi kwegerana n'Imana, ikintu cya mbere, indicator ya mbere mbona ni ukutagira stability mu bitekerezo. Cya kabiri, natakwa n'umujinya mwinshi cyane, nkumva ndashaka gukontorora ibintu byose, ndetse gukontorora n'iki n'ibyo ntashoboye. Ni ukuvuga ngo presence y'Imana buriya ikavaringa byose, igakavaringa na mind yacu. Hari umuntu witwa Sawuli wari umwami wa Isirayeli, watangiriye mu mwuka, ngo umwuka w'Imana, presence y'Imana imaze kumushiraho, ngo yajyaga aterwa n'umwuka wa depression, agasa n'usazi. Ngo bakagomba guhamagara Dawidi akaza agacuranga indirimbo z'Imana, wa mwuka wa depression, wa mwuka wo gusara ukamuva mu bitekerezo. Umukristo iyo atari imbere y'Imana, Satani amuteza akajagari kenshi ku buryo abura stability mu byakora. Yesu ashimwe cyane. Njyewe nyambibona ubwo nkashaka yuko nkontrolinga buri muntu wese araba ari wanjye, buri muntu wese yaba adakoze icyo nshaka. Oh my God, mbese neza intambara ikabibira abana, ariko kuko nabifinduye. Haleluya. Amen. Iyo bigenze gutyo mitamenya yuko abanzungurutse atari bo bafite ikibazo, ahubwo ari ngewe watewe. Haleluya. Nkagenda nkafata inanga nkaririmba indirimbo z'amazamuka nkasenga Imana, narangiza umutima ugatangira ukaririmba, nkagira stability, nkishima uko byaba bimeze uko ariko kose. Niyo mpamvu gusenga ku mukristo bisaba gusenga tudasiba. Comeka wicomora, gucomora ntibyemewe. Haleluya. Gucomora ntibyemewe, ariko bijya bibaho ko ducomora.
sasa unge gucomeka. Haleluya. Ntawe bitaba ariko hanje we nawe ndagushuruje. Haleluya. Gucomora bijya biba, umuntu agacomeka akazagera hagacomora. Hari byinshi bidutera gucomora. Cyangwa twajya tuvuga ngo reka stoka amasengesho nyiri umukobwa, reka stoka amasengesho ndi umushomeri, umunsi nagiye mu kazi sinzabona umwanya wo gusenga. Reka babwire iyo filosofi irapfuye ngo umunsi washatse ntuzasenga kandi aribwo ukeneye gusenga. Haleluya. Wasengaga wijera wenyine ku giti cyawe, none ugiye kujera abantu benshi kandi utazi ngo nibwo ugiye kureka gusenga. Reka nkubwire, gusenga ni ugusenga iteka. Haleluya. Umwanzi wo gusenga ni ugusenga rimwe ubundi ubireka. Ushobora kuba uri n'umukristo mwiza ukunda n'Imana na kamere warayindesheje, ariko mu by'ukuri ugira ubuzima budafite stabilite, butuzuye mu munezero. Haleluya. Amen. Wumva utanezerewe byuzuye kuko udasenga buri gihe kandi buri munsi. Ibyo ndabibabwira kuko mbizi neza kandi namwe mubizi. Haleluya. Uwo mwanzi witwa gusenga no kudasenga tumurwanye. Kandi ikindi, undi mwanzi wo gusenga ni ukudafunga urugi rwawe. Haleluya. Funga urugi. Yesu aranatubwira ati ntimugasenge musubiramo n'amajambo nk'abafarisayo. Funga urugi fiziki. Senga wiherereye, ariko ibyongeyeho kwiherera, hari ukuntu Satani afungura inzugi zo mu bwonko. Ukaba uriherereye urimo urasenga Imana ariko uri ahandi hantu. Niba ugiye gusenga Imana, saba Imana utumwuka wera, mbabarira ufunge urugi. Ntibijye bibaho umuntu agafata igihe agasenga ariko ugasenga ukumva udasenga, kuko Satani arimo yibiki ibitekerezo byawe. Satani arimo arakugira busy, ugasoza ukumva n'ubundi utanasenze, kubera yuko ushobora kuba wafunze urugi nkuru wagiye ahantu hiherereye, ariko Satani yaje ateye ibitekerezo byawe afungura urugi rwo mu bitekerezo cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu aravuga ati mufunge kandi munatuze. Yesu ashimwe cyane. Aha ngaha tugomba gusakuza, hano tugomba gusirimba, hano tugomba kwishimira Imana tukigaragura, byarimba n'imikenyero ikikubita hasi. Ariko iyo mvuga gusenga mvuga daily prayer, amasengesho ya buri munsi. Haleluya. Manu ya buri munsi itunga umukristo mu rugendo, ya yindi yo tuzareka ariko twageze mu bwami bw'Imana. Haleluya. Iyo niyo mvuga, ntabwo mvuga aha ngaha umve. Nushaka uzajye ushyira umunwa. Haleluya. Ko tuba twateranye, ni amateraniro y'abera tuzaye dukora ibyo dushaka, ariko daily bread, umugati wa buri munsi. Haleluya. Ayo niyo mvuga. Funga amadirishya fizike, ufunge n'amadirishya yo mu bitekerezo, kugira ngo ushobore kuvugana n'Imana. Ibitari ibyo ntiwavugana nayo. Akajagari ni ikintu gikomeye, kandi hari Satani yibwira akakaguteza. Iyo utabyitayeho yakaguteza iteka ryose, ugahora wibeshya gusenga kandi udasenga. Yafunguye amadirishya menshi. Hari ubwo mbasenga kandi Satani agena bikora intentional. Watangira gusenga hakaza ibindi, watangira gusenga hakaza n'abandi, watangira gusenga na telefone zatubereye n'ibindi. Ukumva urashaka ntukuye no kureba waguhamagaye, ese uramurebera icyo wamurebye nyine. Yesu ashimwe cyane. Disruption zini nyinshi cyane, ariko kimwe dukwiye gukora ni ugufunga rwose kandi tugafunga. Icyanyuma ngiye kuvugaho ni ugusenga. Wrong motive ni iki? Ku mpamvu itumvikana, ku mpamvu zidakwiye. Yakobo ntiyabivuze ngo turasenga ntidusubizwa kubera yuko tudasenga, dusenga nabi. Yesu ashimwe cyane. Imana yakunze Salomo cyane kuko yisabye ubwenge. Usabye ubwenge ntusabye kwica abanzi bawe,
abanzi ba Isirayeli ngo barare bashize. Ngo haye ubwenge n'ibindi birenze ubwenge. Imana ikunda umutima uboneye. Haleluya. Twirinde gusengana wrong motive. Nigeze kugira ikibazo gikomeye Kimironko nari ntuye bamwe bari bahaza. Nkurana n'umurozi, ntabwo ari wa murozi w'umuntu yerekwa. Ntabwo ari wa murozi wasabaga umuhanuzi ngo abikubwire. Ni wa murozi wabaga ahagaze we akazajya arengura amazira ntoki akayajugunya iwawe. Wa wundi weruye. Dufatanyije Clotilde. Reka nkubwire. Uwo muntu kugira ngo buri munsi uvuge Mana umuhagakiza, Mana umuhagakiza, Mana umubabarire, Mana umubabarire, Mana umuhagakiza, utavuze ngo Mana mwice. Ayi. Nibyo. Gusenga kurimo ikigeragezo gikomeye. Haleluya. Nukwitondera motifu dufite. Yesu ashimwe cyane. Shareka nubaka inzu n'abansuzuguraga n'abandebaga bamenye yuko ndi umugabo. Nzashaka umugore ku buryo hazaca hose abantu bazahita bamenya. Izo ni wrong motive. Hari wrong motives ariko se ko nihaye kuvuga icyongereza. Hari impamvu Mbi. zidafite icyo zimariye Imana nyinshi duhora dusengeramo. Haleluya. Izo mpamvu tugomba kuzireka. Niyo mpamvu Yesu yinsistinze ngo ubwami bwawe buze ibyo ushaka nkuko bikorwa hehe n'ijuru. Haleluya. Motife zacu iyo tugiye gusenga tuzajye tuzireka, hanyuma kubw'ubuntu bw'Imana yakabyara nta nicyo twaburiye mu maboko yawe. Reka nkubwire ibintu by'Imana byose bihora bisa neza. Yesu ashimwe cyane. Hari ubwo dusaba Imana tugasaba n'ibyo tudakeneye. Ijambo ry'Imana ravuga ngo kandi nzahaza kwifuza kwayo. Icyongereza cyo and God shall supply your needs according to his riches in glory. Hari needs nibyo twifuza bya buri munsi, nicyo kurya, nagasabune ko koga, nicyo kwambara. Ariko noneho igihe cya Yesu ngira ngo zari nkeya, ubu bezuwe zabaye nyinshi, ziyongeyeho no kwiga, ziyongeraho n'iki no kwivuza. Kera nta wivuzaga, utarizeraga Imana yanywaga umubirizi bikarangira cyane. Nta n'uwigaga. Abantu babaga bifitiye ubwenge bwa kavukire bw'Imana yabihereye. Bezuwe zibaye kurya, kunywa, kwambara, kwiga no kubona urara. Kera ntabwo byari ngombwa. Iwacu aho twari dutuye abantu nk'abasore batatu batemaga imiti y'imiganda bakayishinga aha bagakondera hejuru bagashyiraho ibyatsi banakwimuka bakayiterura. Ubwo si ibyo nibyo wakwiri gusaba Imana. Ariko ubu dusigaye dusaba Imana bezuwe zarebyiri zimaze kuba zingahe? 5. Reka nkubwire mu byifuzwa ivugirize 5. Umubuzima Mana unkize indwara zanjye cyangwa umpa amafaranga njye kwivuza, ntacyo ntacyakirimo. Nka minerivare z'abana banjye kugira ngo batazasigara mu nzu hano izina ryawe rigatuka kandi abaturanyi bagiye hehe kwiga. Nukuvuga Imana isapurayinga needs zacu. Ariko ngo wa muntu wayinejeje, hari abantu banezeza Imana. Haleluya. Ngo Imana yishimiye umuntu ngo imuha ubutunzi, ikamuha icyubahiro, ikamuha ubuzima n'amahitamo yayo. Haleluya. Ibyo ni amahitamo y'Imana. Ariko ibyo ntabwo ari ibintu dukwiye guhora dutekereza kandi dusengera. Tuzajye dusengera Imana ibyo dukeneye kandi umunsi ku wundi. Haleluya. Aho navugaga kugusenga dusengera impamvu zidakwiye. Tuzajye tureka twirinde rwose guhora turi imbere y'Imana dusaba motifu zidakwiye. Yesu ashimwe cyane. Kuko Imana niduha kunyurwa. Ngiye kuba naba mfite igitenge cy'ubururu n'icy'umutuku n'icy'umuhondo n'icyo bigera kuri 20. Ntabwo njya hari ibintu maze kumenya ku Mana bitangaje. Umuntu w'umukene iyo yabanye akantu gato aranezerwa cyane.
umuntu utunze niyo abonye ikintu ubona nta n'agaciro agize gute hagihaye. ufite amabubu n'ibitenge bigera kuri 20, ni ukuvuga ngo nimbona icya 21 nanone nta n'umunezero bizampereza, ahubwo nibingora mbizinga mbibika mu kabati, no kubyambara ndabifata nk'ibisanzwe. Niyo mpamvu rimwe na rimwe Imana ijya idupimira ku munzani kugira ngo dusigaze umwanya wo kugira gute wo gushima. Niba ufite inkweto nka za zindi za Marie Antoinette, byonyine ntuzabona naho uzibika, byonyine zizagutesha umutwe utena apeti, byonyine njya hari ubwo nyanibagirwa imyenda nambara nkayambara kubera Imana ingiriye ubuntu, bimwe wenda mbigabanyije nkazagwa ku myenda nanibagiwe. Ibyo bintu urumva biba byaragiriye nabi umutima wanjye, kuko no kuba mu ndi mwenda mushyashya. Niyo urabona abantu bakunda gutanga kado, nkunda gushyingira abantu bo muri famiye bakampa kado, igitenge ibitenge bitateje ibitenge. Ni ukuri ndababwiza ukuri, nkabifata nkumva nta n'icyo binambwiye ko babimpaye, kubera yuko deje n'ibitenge nsanga nabuze aho mbikwiza. Rero reka mbabwire bene data, gutunga byinshi si byo binazana n'umunezero, ahubwo njye nabonye biburuza umunezero. Haleluya! Tuzajya dusaba Imana iduha ibihwanye n'iby'umutima wacu ushobora gukonteyininga. Yesu ashimwe cyane. Gusenga dufite intensiyo nziza. Nk'abandi ashoje kuko niyemeje gusoza saa 6, ariko navuga se ubundi dusengera iki? Impamvu nyamukuru ni ukugira ngo tubane n'Imana kandi Imana ituyobore muri uru rugendo. Iyo umuntu atasenze aba ari umukristo w'impumyi. Ndababwiza ukuri kw'Imana, nta kintu, nta gutwi, nta jwi ry'Imana ushobora kumva, nta peti yo gushaka iby'Imana ugira, nta mutima ubabarira ugira. Umuntu aba ameze nk'uwapfuye kandi ari gusenga. Rero nibwo buzima bugira umukristo. Haleluya! Udasenze uba umeze nk'upfuye kandi uhagaze. Nta kintu na kimwe kibobeza umutima. Umuntu ahora asituragoringa n'imbaraga nyinshi gushyira ibintu ku murongo bikamuvuna cyane. Ariko umukristo wasenze akegera Imana akabana n'Imana, no mu makuba ngo no mu byago ndaririmba ndamahoro gusenga, naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka Yesu ndamahoro. Haleluya! Ayo mahoro atangwa no kwegera Imana no gusenga Imana, kumva yuko no mu muraba waryama ugasinzira, no mu bukene wabyina. Haleluya! Nzi abakobwa baguye ku mashyiga igihe cy'ububyutse, bagwa ku mashyiga, abantu baba baseka ngo abantu b'imfura birirwa basangira n'abatindi, abakobwa b'inkumi birirwa bavuga basamye ku muhanda ntawe uzabarongora. Hanyuma ubwo ngubwo abahungu baje mu rusengero nabo, yewe mbega, yewe reka mubwire, iyaduka ry'abapantekote ryari rigoye cyane. Abakobwa njya nabonye abakobwa babyara bafite imyaka 40 akabyara abana 10. Haleluya! Yarabanje guhura n'ikigeragezo gikomeye cyane cyo kubura umugabo kubera ko ari umurokore. No mu byago nzaririmba, kuba mu Mana ni byiza. Reka mbabwire bene data, ntitwashobora kwinjira muri ayo mahoro tudasenga iteka kandi tudasoma ijambo ry'Imana iteka. Nkasoza mvuga ngo buri mukristo wese, yaba wakijijwe uyu munsi, yaba wakijijwe imyaka 30 ishize, gusenga nicyo cyonyine cyadushoboresha kunesha uru rugamba rwo muri uru rugendo turiho tugisiyoni. Kadushimira Imana. Papa mwiza, Mana yera, Mana y'icyubahiro, tugushimira kuri Imana idukunda, ukadukunda no mu ntege nkeya zacu, ariko umugambi wawe ari uwo kugira ngo Uwiteka Mwana uduhindure abo ushaka ko tubaho. Muri uyu munsi turagusaba ngo uduhe imbaraga zo gusenga, utwigishe gusenga Mwuka Wera, uduhe imbaraga zo gusenga. Muri twese ntawe urabimetiriza, muri twese ntawe urabimenya uko bikwiye, muri twese ntawe urakumenya ukungana, ntawe urakugeraho uko bikwiye. Ariko Mwami dufite inzara n'inyota,
ariko mwami dufite inzara n'inyota. Uwiteka dusukire ku mwuka wera, dusukire ku mwuka wera, dushobore gusenga uko bikwiye, dushobore gusenga nk'umwami Yesu, dushobore gusenga umunsi ku wundi, kandi dushobore kumarana igihe nawe ku buryo bibera uburyohe ubuzima bwacu. Kandi mwami nzi ko ari ryo funguro ry'ubugingo. Cyubahiro n'ikuzo byawe mu izina rya Yesu mwami wacu, amen.